inshuti bakadosohoka ba Duhinduke TV na Ganza Iganze TV. Amakuru yawe Ganza? Nanone muragarutse na mushuti wawe rero. Ejo twabonye comment nk'abagabo. N'abagabo cyangwa n'abagore? Twabonye comment Sandrine. Zira comment ejo twabonye muri kiriya kiganiro. Ni iki wazivuga? Ariko buryo umuntu ujya kwandika comment urundi ruhande gemba mbona ari umwana mwiza kuko aba yakurikiye ikiganiro akumva ibivugo yarangiza agafata umwanya wo kwandika ng'inshinzi ngibiki ngindaya umuntu avuga afite erega uburaya ntabwo bugaragarira mu magambo umuntu ufite uburaya cyangwa kubukora nta nubwo abuzana imbere ya kamera aha tuba turi kubwira abantu kandi hari abagira icyo bakuramo nubwo hari abadutuka yego kandi n'uwadututse nawe afite icyo yakuyemo yego kiriya kiganiro cyarakasamo twabonye ukuntu abantu bakirebaga abantu bakunda rega ibintu byiza sibyo nababwiye iki kiganiro kiraza kuba kasamutwe ubu nturi kureba n'iki dukoze abantu bagiye kukireba mpaka bose bakirangije urumva kubera iki bikundira ibintu byiza mukaza mukavuga ngo Yesu arakiza ukajya kubona ukabona ugize views 20 nabyo tuzajya tubibabwira kuko tubifitiyeho ubuhamya ariko nanone mba twafashe gahunda yo kwigisha no kwigisha yego ko abantu barananiwe mu mutwe kandi abantu babibujije amahoro bayafite. Sandrine ni iki cyaguhinduye muri iyi minsi? Mu buhe buryo? Kurimo uragenda utakaza umwimerere wawe? Oya, umwimerere wanjye ndawukomeje ariko nimba ndi mu kazi cyangwa mvuze ngo mfashe content iyi niyo ngiyo ahangaha iyo nkoze ndahembwa yego ndabizi neza ko namumagaye ngo dusenge twasenga n'ijambo ry'Imana nkari gusomera. Hari umugabo wanditse muri comment ngo umuteye ubushake muri cya kiganiro twakoze ejo amuteye ubushake ngarakurebye ngo yumva agize ubushake. Niko ugomba kureba umugore wawe ukabugira konye ndebye akabugira umugore kubiyeho ku mugore we. Ganza ejo wahamagaye tubwiza ukuri wahamagaye n'abagabo bangahe? Oya nta bagabo bahamagaye. Urabeshye ngewe ubwanjye telefone yari igiye guturika kubera kwakira amakomenti none ahubwo nta bantu baguhamagaye. Nta mugabo wampamagaye kandi ntibakatujajinge hano twicaye jya wimagina ko ari nk'uko umuntu bamuha sene runaka muri filime akayikina aba ari gushaka ubuzima nk'uko nawe ubyuka ugafata ishakoshi ukajya mu kazi natwe hano twaje mu kazi yego kandi iyo ugeze mu kazi ukora ibyo utegetswe gukora natwe ibyo boss ashaka natwe hano turi gukora ibyo boss ashaka. Ababosi bacu ni mwebwe ababosi bacu ni abantu badukurikira umunsi ku munsi ubwo bahita birukanyira muri comment na like ariko nyaboneka bagabanye kudutuka mugire n'urukundo rega musharinge yego. Okay Sandrine twabonye hari abakunzi mu by'ukuri wungutse bashyashya bavuga bati Sandrine tubonye uko yari yambaye tubonye yewe uri mwiza ufite amatako meza uteye neza urasa neza za neza zabaye nyinshi wowe wabyakiriye ute? Yes ndabizi ariko bashaba none uko wari umeze ejo ko mbona wahindutse byagenze ndabizi mbere yuko umuntu akubwira ikintu ugomba kuba wowe ukizi kugira ngo kitaza kugutera ubwibone cyangwa se kigatuma wumva kurenza ukarenga aho utaha. hari ukuntu umuntu yumva karenze karangira arenze aho ataha. Yes nukwirukanka ukarengaze ihene bayibeshye ubwira itarishije ntabwo bayibeshye iyo yari irebye yireba ubwiza bayibwira ko ari waje uje gukonfirima ko abantu bakubwira ngo ushaka utuvuta wisige ngo twamukesha niko batwita waje uje kuba konfirima none se tuzafata abasenegare bose tubasige bundi ntabwo baramenya aho cyo no gusanga ndi umusenegare n'abakote d'Ivoire abantu bo muri mu burengerazuba bwa Afrika bose niko babasa bose bazabasiga bazayabona ntabwo byashoboka gusa hari abankundira gutya yes hari abantu bankundira gutya nsa nanjye ndabibakundira nanjye reka nkubwire nti you are beautiful yes thank you
Melanin babita ba black melanin. Reka nze nakire na Ganza Iganze kuri TV ibyo bose biri gucaho. Iki kiganiro ashobora kukibona kwa Ganza akaba ari ikanze, yakibona kwa Duhinduke nawe akaba ari ikanze. Izi ni televiziyo zose zirimo gukorana muri iyi minsi, hose bagende bakore subscribe, zirimo kuzamuka bose barebeho n'abagore barimo kwiteza imbere. Imana ibahumugisha. Ganza, wowe ni irihe banga ukoresha kugira ngo uhore usa n'abana bato? Ibanga no kunywa amazi menshi. Uragarutse. Ndagarutse. Stiri riracyari ryabanga ry'amazi. Amazi ni umuti, yunywa amazi uhora ufite baby face. Ganza, hari umuntu wanditse muri comment aravuga ati ariko uriya mukobwa namubona gute? Kandi nimero wazitanze, sibyo? Ubundi umuntu agushaka yakubona gute? Umuntu anshaka ansanga kuri channel yanjye. Undi muntu nshaka iyo nibutse shako bampaye n'akazi. Ni mu kwa 6 ku itariki zingahe ko twari twicaranye? Nibutse 24 turaza kumuhaza. Undi muntu nshaka ko guteka ahita ashaka akazi kugira ngo durire mu kazi, ngiye kumamagara ukambwira ngo tuvuge wapi. Iyo ibintu bitarimo amafaranga si nkwita. Oya, hari uguhamagara ngo duhure dupanga iby'akazi. Nkwitaba vuba numva nishimye. Nawe numpamagara ngo nagukunze ngo duhure zababitubeshye. Yewe ndanateka buriya. Iyo umpamagaye yaba Didi yaba ubukwe yaba kwirira tukinezeza ukanyishyura, ariko apana kumbwa ngo nariye. Ongera usubiremo ako kantu akanyishyura akakwishyura, kuko wariye wananyweye yagutembereje mu modoka akanakwishyura. Yaje mu rugo akazi ko guteka. Uri umutetsi, urantumira nkagutekera. Niyo waba udafite abantu utekera ukadutumira njye na Sandrine tugateka tukirira, ariko njye ukanyishyura kuko mba ndi mu kazi. Ubu umuntu ngenda umusiribateri, sibyo? Ngenda umusiribateri nkaguhamagara ngo ngwino ntekere, waza ukantekera. Ndi umuntu twiba wenda muri apartment ahantu runaka, ushobora kuza ukantekera, then ukampa igiciro ndi bukwishyure nkakwishyura ukagenda. Nshatse wamana ku kwezi upfa kutazangumana burundu no gusasa, ariko wasasa kuko navuze guteka. Njya kwiga guteka, nize guteka, sinize gusasa ibyo bintu. Ntabwo amashuka n'amasahani. Oya, reka nze nkubwire, umutetsi wese ariyo bita hoteleri, sibyo? Ibyo bintu yaba guteka yaba no gutunganya ibyumba by'abashitsi, ibyo byose babyigira hamwe. Ariko wowe ugiye gukora akazi uhitamo gushaka. Hari abahisemo ko kujya gusasa abo nabo mukabubahire. Hari n'uwahisemo ko guteka niko yahisemo. Njye natsa ko guteka, gusasa amashuka n'amasahani ntibibikora. Aho wabikora byose ni mu rugo rwawe. Sandrine, nawe tubwire, umuntu wagushatse yakubona gute? Iyo umuntu ashatse hari ukuntu umuntu abyuka mu gitondo akubwira ngo ndashaka ko duhura. Yego, burya bakubangamiye cyane, kuko byanze kunze iyo tutari hano ku macano yacu turi gukora imirimo mu ngo zacu n'amasuku, cyangwa ukabona n'ikiraka n'ibindi byinshi ukaba wasura n'abavandimwe. Teguza umuntu rero kumubwira ngo nakubonye ngo ndagushaka. Ntabwo wabyuka mu gitondo uvuga ngo nimugoroba duhure, burya ntabwo umpaye agaciro. Nibura ngiye kugira ngo mpure n'umuntu bigomba gutegurwa hagati y'iminsi 2, ariko kandi nabwo duhuriye ngiye ngo harandevu iwanjye, wowe unkeneye unsanga iwawe mu rugo, iwanjye mu rugo, ukambona nimba ukeneye ko ngusengera nkagusengera, dore ko ushobora turi babiri nakwakira, kiri kujuzanye n'ikindi gihirira cy'abandi bantu ntibyemewe. Ariko no kuri telefone ushobora kumamagara ukambwira ati nyamara ndaremerewe, nakumva nkagusengera. Eske ntabwo abantu babuzwa no gusenga gusa, ushobora ko ukeneye ko tuganira ku buzima busanzwe. Sandrine ni muntu cy'ubuhamya bwanjye, nakubwiye ngo nibura ushobora gutegurwa mu minsi 2 tukaba twahura, ariko ntabwo nagusanga iwawe. Kenshi twebwe dukunda no guhamagarwa n'abapapa,
ntabwo nagusanga iwawe. Icyo kibazo ngiye kukikubaza, ese umupapa ufite ibibazo bikomeye sibyo, yenda by'uburwayi, yenda by'umubiri, yenda na stress, kuko abantu muri iyi minsi dufite stress, akavuga ati Sandrine nk'umukozi w'Imana, Sandrine nk'umuntu ndi umufana we, kuko ubu mwagize bafana, mwagize abakunzi, mwagize ndetse n'abanzi. Akavuga ati Sandrine ndamufana, ndamukunda, by'umwihariko ni n'umukozi w'Imana, reka mwemvite aze ansure mu rugo anansengere. Uwo ni umupapa cyangwa se ni umusore? Birashoboka ko wajya kumusengera we mu rugo? Oya, ntabwo nazi. Kubera iki? Kubera ko ushaka kwirinda, ushaka kujyayo afite igikomere. Ongera ijwi ariko. Ushaka kujyayo afite igikomere cy'uko uwo bashakanye yamwanze, wenda atiherukira no kubona ibyiza bitatse u Rwanda. Yego, ndavuga adaheruka kubona umukobwa cyangwa se umugore. Mu by'ukuri rero ubwo ndamutse ngiyeyo naba niyemeje gukemura ibibazo bye byose, kandi nta muntu ukemura ibibazo by'umuntu byose. Hari ahantu mu ruganiriro ushobora guhurira n'umuntu akabifatira n'umwanya ariko bikanamuvuna, uko aba agukeneye. Si ngombwa rero, njye ntabwo namusanga mu rugo mbaye mbimubwiye wabitekerezaga, subiza amerwe mu isaha. Agusabye ko muhurira kuri hoteli runaka, nta kibazo. Ko wajyayo nta kibazo? Nta kibazo. Okay. Ni ikihe kiguzi byamusaba kugira ngo akubone? Kugira ngo ambone? Kiguzi byamusaba, navuze ko iminsi 2 nibura mbitegura guhura na wa muntu, kuko ushobora kunkenera hari n'undi unyeneye. Yego. Yes, kuko hari abantu badukeneyeho inama batubaza iby'aka kazi dukora. Nta kiguzi gihari. Nta kiguzi gihari, ni for free. Ushobora kuva iwawe ugatega moto ukagenda ukajya ahantu kumureba umuntu aryamye muri hoteli cyangwa ari yicaye ari kunywa agakawa. Ese muri hoteli baba baryamye ko baba bari kurya bana. Ashobora no kunywa agakawa gutegereje. Urumva nta kiguzi kindi kiri aho ngaho. Icya mbere uwo muntu aza kugufata. Icya kabiri uwo muntu akagusubiza mu rugo. Ntago wajya kwifuza icyamamare nkanjye ugenda n'amaguru. Niba ugenda n'amaguru yangana ukayitira. Icya mbere ni uko nkuri wanjye ukansubiza aho wanguye. Yashaka kuvuga ako kamoto ndakakwishyurira. Akamoto unsange kuri hoteli. Nabyo ntacyo bitwaye. Icya mbere navuga ngo ni ukuhankura ukanangarura, kuko ni wowe unkeneye. Yes. Abaciriritse ntimwabonana, ariko iyubahe nimba ushaka no guhura. Hari ukwiyubaha. Icyo kintu uvuze mise nkikomezaho. Hari akanteja numvanye tijarati kabendera ngo turimo kugendera kuri pressure z'abandi bantu. Akumva nk'iki kintu Sandrine avuze, arimo aravuga nta muntu ugenda n'amaguru waza kundeba, kandi hakaba hari uwari ufite gahunda yo kumuhamagara ngo bahure, ukaba umushyize kuri ya pressure yo kujya gufata amafaranga yagakoresheje ibindi akajya kuyakodeshamo imodoka cyangwa kuyitira. Turimo turashyira abantu kuri pressure. Nta pressure, kuko igihe cyose ukeneye umuntu mwubahe, yigomwe imirimo ye, agiye muri gahunda zawe, sibyo ujye mwihesha agaciro. Nk'ubu ngubu n'umuntu ukubwira ati icara kuri moto, sinabonye waje na taxi voiture ukayishyura, oya njyewe ikintu nshobora kukubwira, umuntu wese uko ari yagukenera, kuko hari umuntu utaragira ubushobozi bwo gukodesha iyo modoka, kandi afite inama yakugisha, ariko na moto akayitega. Yego. Ganza wowe ku afashe iyo moto rero yicayeho, arushaka ko yicara kuri moto, wagashaka ko ufata umunsi wose ugenda ukozaho ikarita. Ubanza umenye ko abantu bafite imyumvire, ntabwo uri mama urimo urajye arimo arazengurutsa ku ikarita, nta nubwo nawe yemerewe kumutinza mu muhanda. Bishoboka wamusanganira umuntu uzakubaha umubona kare, kandi umuntu uzaguha agaciro. N'uyu muntu gusaba ko muhura, hari n'igihe ari uzaba papa w'abana bawe, nakubahe hakiri kare. Nimba ari inama z'urugo rwe zamunaniye, nakubahe hakiri kare. Uha umuntu inama bitewe n'uko yagize ati yaguhaye umwanya, nawe umuhaye. Wowe ni ikihe giciro byamusaba? Ndavuga aho ku muntu ugukeneye w'umupapa cyangwa w'umusore yicaye ahantu muri hoteli arimo kunywa agakawa,
umumama kutamushyize n'umumama nawe birashoboka n'umukobwa ugiye kuvuga umupapa cyangwa umusore watuma nkubaza byinshi byaterwa n'urwego nkeneye yego mbwira we yaba agukeneye so wavuze ko ukeneye akazi se akenshi abamama ni gakeya bashyuha kugira ngo bagire abakozi basa namwe ariko ibyo ntabwo ubizi akavuga ati uyu muntu ashobora no kwicara kuri reception akakira abantu kuko akazi kenshi kagirwa n'abareceptioniste ntabwo wagakora nkeneye akazi kanjye menya ngo nkakoza amasaha abiri nkakoza amasaha ariko na receptioniste niko bigenda oya reception hari igihe usanga uzahicara kuva mu gitondo kugera nimugoroba kandi ugasanga umushahara nzahakura njyewe n'inshingano mfite ntibihura ariko we byamusaba iki noneho mugiye kuganira kuri ako kazi ari kuko nawe wamukeneye aho ngaho rero aho ngaho ntabwo ampamagaye deja umuntu akiguhamagara hari igihe wumva icyo ashaka niba aguhamagara akubwira akazi muntu umbwira akazi nushaka uzaba uri icyangugu nzatega nze niruka nkurebe ariko nta giciro na kimwe bisaba kuko tuba dukeneranye abageneyeho umukozi nanjye mba mukeneyeho akazi telefoni wawe ndi guhamagara akubwira ngo duhure dusangire mushobora guhura mugasangira anakuburesinga nyine byaterwa niyo mpamvu nakubwiye ngo byaterwa ubundi iyo umaze kubona umwenda ukawukunda ntabwo uhita umenya igiciro cyawo iyo wegereye ukabaza uko bimeze nibwo umenya igiciro cyawo Ganza ubushize mwicaranye ndibuka icyo kiganiro gishobora kuba kimaze icyumweru abantu basubira inyuma bakirebe wowe na Sandrine mwavuze ko mukeneye abakunzi kugera isaha ntabwo muri ababona ntabwo umukunzi rega aza yihuta njye ikintu mpora niyakira ni akazi ariko wabivuze ko ukeneye umugabo oya aramufite ariko reka mbabwire hari ukuntu umubona ugahita wiyarura ugahakana ibyo wavuze mbere utabyibuka kugira ngo ataza kubona ko urimo uramucinya nta mukunzi nigeze mbaza kuko njye nakubwira impamvu zigera kuri ebyiri gukenera umukunzi ukiri mu buzima bupfundikanya ni hahandi uzahora ubihiwe n'urukundo ubanza ukumva ibintu byose wahora ubikenera kuri wa wundi wabonye nk'umukunzi yego banza ahubwo wowe wihindura uwo ushaka kuba wiyubake none nurangiza ushake wa mukunzi yesi muhure muri mu rukundo apana guhura nk'abasiponsi mu by'ukuri mukeneye abaterankunga mukabanza mukiyubaka ako kantu ahubwo wumva ari redi kuntera inkunga mu by'ukora antera inkunga mu byo nkora anzamure none nimara kumva njye maze kuba uwo nifuza ankunda ngaho usaba ibintu bitatu by'umuntu waza kugutera inkunga mbere yo kugira ibyo kuvuga ngo nagukunze ni ibihe bintu bitatu wasaba nyine kugira ngo aguteremo inkunga oya sha biragoye Oyavuga bitatu byoroshye nuvuga ngo ibigoye none se nuvuga ibigoye ikibazo bitatu byanjye ntekereje bihise bigorana kuko biragoye hari icyambere twagiye icyambere n'abatabifite uwo ntago azabitekereza icyambere agomba guhindura amashusho y'iyo kamera ari kureba icya kabiri ngomba kugira aho kuba icya gatatu nagenda nta n'ivumbi nitera oya ukagenda mu gitabashwa sha ugomba gusaba neza ukagenda wicaye babyita kugenda wicaye erega navukiye amezi 9 nanjye byambera kigoro wicaye kuri vora uzi ndamutse nicaye kuri vora uzi ko nta mugore wicaye mu modoka ndabona usa nabi hari igihe uba ureba ukabona ni mwiza yayihaguruka mukabona ukavuga uti ni wa muntu nibyo ibintu avuze kandi ibyo twiyaturiraho ni nabyo Imana iduha Sandrine nawe bitatu rero byiza umuntu yashobora kuza kuguteramo inkunga ukavuga uti uyu nguyu kuva ibi bintu abikoze ni redi noneho yo kumbwira icyo ashaka kumbwira ni twinjire mu rukundo
ntabwo ari ngombwa ibyo byose hari n'akantu gato umuntu ashobora kugukorera gakuye ku mutima bikakwereka ko muri kumwe kuko hari igihe nawe wenda nyine ushobora gusanga atabifite byose ariko nanze hari abana Imana yahaye hari abantu Imana yahaye bafite amavuta kandi noneho baravuga ngo n'agato kava kwiguye umuntu burya iyo aguhaye ntacyo aba aguhishe aguha icyo afite cyangwa umuntu ishema yishyikira ariko by'umwihariko nyine urumva ibikomere ni bya bindi dukeneye keya mu magambo make ni keya ariko natwe turakataje kugira ngo duhindure amateka y'ubuzima bwacu ubwo wowe bigize ibanga bazaca mu gikari se reka nkubwire ngewe niyo wampa isaha yo ku kuboko nahita mbona unkunda ni ukuri ko numva utaruhanyije uzatuma abantu bose bakumenyera noroshye nkava kihiye uzatuma bakumenyera rwose nditwararika kuko twe turashaka abantu b'umumaro niyo mpamvu izi platform tuzifite hano urazi se bitangira buhoro buhoro ngewe ushobora kuza ukangurira isaha yo ku kuboko wari wambona nambaye isaha ntago ndakubona none se burasa ndayifite nyisiga mu rugo simbizi mpamvu ushobora no kuba utanayikunda shaka kandi nyivuze urayivuze ubwo abantu babyumva ikibazo umuntu ashobora kuguza akakugurira isaha y'igihumbi cy'idolari urumva iyo saha y'igihumbi cy'idolari irimo kamera ntacyo umuntu burya ayoborwa n'umwuka cyangwa amarangamutima yiwe nayo wayambara kuko hari aho watambuka bagahita bavuga ati Sandrine ambaye woro cyangwa zahabu ku kuboko yego kuko bitangira buhoro buhoro rero ntuzagaye oya ntago ngiye ngo nyigure ahubwo nshatse kuvuga ngo ntuzagaye impano hawe n'umukunzi yes Sandrine turagenda tuvuga ku bintu bitandukanye ejo bundi hari umugore wanditse muri komenti ngo nanjye mumvugire nahuye n'ibikomere byo gutakaza umugabo aranabikwisabira ngo uzamukorere ubuvugizi umugabo yaramutakaje yaragiye icyorezo cyaramugize yaramufite mu ntoki abona aratakaje nawe yaramucitse ngo nk'uko yacitse Sandrine uwo muntu ni irihe jambo wamubwira ijambo rya mbere namubwira nabanze yige kubana n'icyo gikomere yige kubana nacyo kuko ntazigera yibagirwa ko yari afite urugo abantu bajya batubwira hari n'abantu bajya bazaga hano mu biganiro mani bakambwira ngo banza wibagirwe ko wari ufite umugabo ntabwo nshobora kwibagirwa ko nari mfite umugabo ahubwo ndabanza nige kubaho ntafite iki umugabo ninamara kubasha kwiga kubaho ntafite umugabo uzabona umugabo nyuma yes yavuze ngo tumuvugire ariko natera intambwe aze kuri duhinduke amarembo aruguru umuntu ushaka kwicara kuri duhinduke nk'umutumirwa nareba izo nimero cyangwa mubwira izo yahamagara 078 05 8 6 0 ziba zinapininze hasi y'ikiganiro yes azirebemo aguhamagare avuga ati ndashaka kuruhura umutima uzumukoresha ikiganiro akubwira ibyamubayeho yego ndetse bishobora gutuma aruhuka wowe wamubwira iki Ganza uwo muntu watakaje umugabo se namubwira ko umugabo atari agatenesi yadunze ngo kagwe mu bihuru kabure uwo mugabo ntiyari uwe buriya iyo uwo mugabo adatakara yari no kuzamukorera ikindi kibi ifate wegere Yesu niwe Yesu nk'umwami n'umukiza afite abagabo benshi uwawe aracyahari ariko abagabo baba bashaka abagore hano hanze uzi ko bamaze kubibona kuva aho nkuriye n'igikomere abagabo barababaye abagore barababaye abagabo barashaka abagore none nge hari waratondesheje nabatondesheje umurongo se nabakwira ntabwo nabatondesheje bari kubona abakwaka urukundo abanyaka urukundo ni nabo ndi kuvuga ubwo rero warangije guhitamo kuva mu nzira madamu sindahitamo nanyuze ngo va mu nzira madamu ntabwo ndahitamo kubera yuko ntabwo naje gusanga abarira bose atari ko baba babaye n'abaseka bose ko baba bishimye bisaba gucunga sana yego gatusha gato kadogo ese kuki
damu bari hano kuri social media abenshi usanga batabana n'abagabo babo kandi ari nabo basebanya nabo usanga abadamu bari kuri social media n'abagabo barahari kuko ari bo wabashije kubona cyangwa mwabashije guhura kuko abadamu batabana n'abagabo barahari benshi n'abagabo batabana n'abagore barahari benshi ni icyorezo cyateye ahubwo impamvu wowe uhisubizana ku badamu bo muri social media ni uko ari bo muhura kandi nibo bahura kenshi ariko noneho hari ikintu nashaka kubabwira kubera iki waba urwaye indwara nk'iyanjye ntunkunde ukumva ninjye byacikiyeho mbese ukumva ni njyewe ishyano ryagwiriye kandi ndipfumbata nawe ukipfumbata ategetswe kunkunda kuko burangiye nigira urukundo rwinshi Sandrine ntugahatire umuntu kugukunda buri wese agiriye impano ushobora kuba waragize iyo gukundana we akaba adafite iyo gukundana arata si ngombwa nubona ari ngombwa ko unkunda uzankunde nubona atari na ngombwa ko unkunda uzabireke kandi tuzahura ngo ariko ngiye nta mugabo nyanga umva ko ari abagabo nyine abagabo barankunda ndabavugira Sandrine umugore utabana n'umugabo wenda urugero nkawe sibyo ndagusekeje urugero nkawe iyo ugeze isaha urumva ukumva urashaka gukora ibintu ubyitwaramo gute ariko rero muba mushaka ko mbaho kuri kose ibyo bintu ntabwo wabishaka ufite ibibazo arega amatsiko abantu baba bayakeneye hari abantu uramutse unabishatse ntabwo wabibura birahari Imana yarabiremye ariko noneho ntabwo wapfa kubikenera bira mipanga yego ntabwo ndabishaka Sandrine waravuze ngo abagabo baragukunda barankunda ndabavugira ndashaka kukubaza hari icyo ukeka ko abagabo bagukundira iki ikintu bankundira kandi nanjye icyo ngenda mbaza ntaramenya neza ariko kandi ikindi bankundira ko ndi sociable yes uvugisha ukuri of course kandi ndisanzura ahantu hose ngeze oya hari ikintu usimbutse rwose nshaka kumenya iyo Ganza nawe agiye kukimbwira iyo umudamu wabikozeho abana n'umugabo iyi saha bakaba batari kumwe iyo abikeneye yumva bishatse bigenda bite none se Ganza banza usubize uko wiyumva ntakubangamira mu marangamutima yawe ngeraho naje gusanga biriya bintu bikorwa n'abantu bahazi banishimye yego ntabwo waba uhangayitse uri umugore ukaba n'umugabo urakenera ibyo ngibyo none se igihe cyose muba muhangayitse guhera kwa mbere kugera ku wundi wa mbere bijya gushira muri kakanya ko kubitekereza biriya binyago babigira ibanga uzi ko niyo wafata umuntu yari ari kubika akubwira ati nta cyabaye simbizi umenya kizira kubivuga arega mwibuke ko twagiye tubona abavuga ko yifashisha utuzi dukonje ntabwo mu bantu Imana yiremeye mu Rwanda hari abagabo beza ntiwabura ubwira ati wanyihereye kandi ntiyakwima kandi abagore muvuga ko mutinya kubivuga ariko batinya nyine iyo ubishaka ntabwo ubitinya ariko utabishaka uranabitinya ubwo nyine ubishaka afite ubimuha hanyuma rero ngiye kubimpa byagorana kuko ntabwo ari byo mba nkeneye ibindi bintu bibibanziriza bisa n'ibikorwa reka tubashimire cyane abantu badukurikiye ngira ngo hari icyo bakuye muri iki kiganiro kandi niba ntacyo ukuyemo ihangane kuko yego ibiganiro byacu ni akagaruka cawu cawu